Aha ni ahantu hasa n'ahantu umuntu atagomba kugera. Mu misozi miremire ya Hirimaya hafi y'umugezi wa Kenab. Ubushyuhe bushobora kuzamuka bukagera kuri °C -50 cyangwa bukamanuka bukajya munsi ya zero. Hirya no hino hari imisozi ihanamye n'ibibaya byimbitse kandi biteye ubwoba. Aha hantu ubona hagoranye gutya niho abubatsi n'abahanga mu by'ubwubatsi bahisemo kubaka ikiraro cy'amateka. Kugera aho cyubatswe byasabaga kugenda n'amaguru mu nzira zigoranye cyangwa ugakoresha ubwato ku mugezi. Kuhageza toni zirenga ibihumbi 30 z'ibyuma byakoreshejwe muri uwo mushinga byari ikibazo gikomeye cyane. Iyi ni Top 250. Wadutera inkunga ukora subscribe kuri iyi channel. Nta mihanda minini yari ihari, nta nganda zihegereye, kandi nta hantu hashashe cyangwa harambuye wahabona. Kubaka aha hantu byari uguhangana n'imbaraga z'imiterere yaho mu buryo budasanzwe. Ibibazo ntibyagarukiye ku bukonje n'ubushyuhe bikabije gusa. Muri iki kibaya, umuyaga ushobora guhuha kugera ku muvuduko urenga kilometero 265 mu isaha. Uwo muyaga wari ikibazo gikomeye ku bakozi bakoraga bari hejuru cyane y'ikibaya, bazamura kandi bashyira mu myanya ibice binini by'ibyuma. Ikindi kandi, aka gace kari mu karere gakunze kwibasirwa n'imitingito. Ibyo byatumaga kuhubaka ikiraro bisa nk'inzozi zidashoboka. Ariko ikibazo gikomeye kurusha ibindi byose cyari ukugera aho ikiraro cyubakwaga. David Mackenzie, umwe mu bahanga bagize uruhare muri uwo mushinga kuva mu mwaka wa 2004, yavuze ko mu rugendo rwabo rwa mbere bajyanwaga n'indogobe kugira ngo bagere aho bakorera. Hari n'igihe bagendaga n'ubwato kuko byabafashaga kugera aho bajya vuba kurusha kunyura mu nzira z'imisozi miremire kandi mibi cyane. Impamvu nyamukuru yo kubaka iki kiraro ni uguhuza akarere ka Jammu n'ikibaya cya Kashmir. Aha hantu hahuzwaga gusa n'umuhanda munini umwe gusa witwa National Highway 44, usanzwe ufungwa kenshi n'urubura mu gihe cy'imbeho. Ikiraro cya Kenab ni kimwe mu bice by'ingenzi bigize umuhanda wa gari ya moshi mushya wa kilometero zirenga 270 uzajya ukoreshwa mu bihe byose by'umwaka hatitawe ku mpinduka z'ikirere. Uyu mushinga kandi uri mu karere gafite amateka ashingiye ku makimbirane hagati y'Ubuhinde na Pakistan. Ubuhinde buvuga ko uyu muhanda wa gari ya moshi uzafasha ubukungu no koroshya ubwikorezi, mu gihe hari abavuga ko ushobora no gukoreshwa kongera ububasha bwa leta muri aka karere. Uyu murongo wa gari ya moshi urimo ibiraro 943 n'imiyoboro 36 inyura mu misozi, harimo umwe ufite uburebure bwa kilometero zirenga 11. Kugira ngo bageze ibikoresho byose aho byubakwaga, abubatsi babanje kubaka kilometero 26 z'imihanda mishya. Iyo mihanda yanyuraga ku nkengero z'imisozi ihanamye cyane, ku buryo kuyinyuramo byonyine byashoboraga guteza ibyago. Kubera ko byari bigoye kuzana ibice by'ikiraro byarangiye bivuye mu nganda, ibyuma byose byazanwaga byegeranyijwe gusa, hanyuma kubikata no kubitoboramo imyobo bigakorerwaho ikiraro kiri kubakirwa nyirizina. Imiterere y'aho ikiraro cyubatse yari ikibazo gikomeye. Mu bijyanye n'imiterere y'isi geology, imisozi ya Himalaya iracyari mishya cyane. N'ubu iracyakomeza guhinduka no kuzamuka buhoro buhoro. Yaremwe igihe Indian Plate na Eurasian Plate byagonganaga. Niyo mpamvu ahantu henshi muri Hirimaya hasa nk'ahatobotse cyangwa hanamye bikabije. Amabuye yari ku nkengero z'ibibaya n'imigezi byaho akunze kuba yaracitsemo ibice byinshi kandi yoroshye, ku buryo ashobora gutembanwa n'inkangu. Niyo mpamvu bahisemo kubaka ikiraro gifite ishusho y'umuheto, arc bridge. Ibice bibiri byubakwaga biturutse ku mpande zombi z'ikibaya bikaza guhurira hagati. Iyo bihuye birafashanya bikohereza uburemere ku misozi iri ku mpande zombi. Mbere yo kubaka uwo muheto, abubatsi babanje gushyiraho umugozi munini ukora nk'igikoresho cy'ubwikorezi. Uwo mugozi wafashaga kwimura ibice by'ibyuma biremereye ukabigeza aho byagombaga gushyirwa. Buhoro buhoro impande zombi z'umuheto zarubatswe kugeza zihuriye hagati. Nyuma yaho hatangira kubakwa igice cyo hejuru kizanyuraho ya gari ya moshi. Iki gice cyo hejuru cyubakwaga giturutse ku mpande zombi. Buri gice kigashyirwa inyuma y'ikindi kugeza ubwo byahuriye hagati. Abashakashatsi bakoze igerageza kenshi kugira ngo bamenye ko umuyaga uzitwara muri iki kibaya. Bakoresheje mudasobwa n'ibikoresho by'ikiraro kugira ngo barebe nimba kizihanganira umuyaga ukomeye ushobora kuhaba. Ubushyuhe bwari nabwo kibazo gikomeye
Kubera ko izuba ritagera ku kiraro cyose icyarimwe, ibice bimwe byashyuhaga kurusha ibindi, bityo bigatuma byaguka cyangwa bikagabanuka. Kugira ngo bakemure icyo kibazo, imihanda ya gari ya moshi yashyizweho mu buryo buyemerera kugenda buhoro buhoro uko ikiraro gihinduka bitewe n'ubushyuhe. Iki kiraro cyashushanyijwe n'abahanga bo muri Finland kandi ubu gihagaze hejuru y'umugezi wa Kenabu nk'igihangano gikomeye mu mateka y'ubwubatsi. Nyuma y'imyaka irenga 20 cyubakwa, harimo gutinda n'ibibazo byinshi, ikiraro cya Kenabu cyararangiye. Uyu munsi nicyo kiraro cya gari ya moshi gifite umuheto muremure kurusha indi ku isi. Ni ikimenyetso cy'ubushake, ubuhanga n'ubwitange bw'abakozi n'abahanga batigeze bacika intege imbere y'ibibazo bikomeye. Ikiraro cya Kenabu cyerekana ko n'ahantu hasa n'ahatagomba kubaka ikintu icyo ari cyo cyose, umuntu ashobora kuhageza ibikorwa bikomeye binyuze mu bumenyi, ikoranabuhanga n'umuhate. Reka dusoreze aha ngaha. Njye nitwa Joshua Mutuyimana. Iyi ni Top 250 nkwibutsa gukora subscribe kuri iyi channel. Ciao.